rero mukunde tubuguze bigishe guteba no gutebuka ku muhigo intego no kwirasira kure bacira umuvuniro satira mbere kundo ku munyarwanda yivuga mwiga igisoro twige kubuguza kazonge nari nkanda gasara ari kutaborwa nkanda rero ati mitima y'ugiye kazi cyuruko zanyagamwe n'imyugariro ngiye ntango yumwe kandi y'amahoro Mbanze nshimire ubuyobozi bw'Imbuto Foundation cyane cyane kwisonga Madam First Lady insinzi zibonekamo ntabwo byakunda Imbuto Foundation itabigize mu ruhare icyo nababwira cyambere nuko izina name performance excellence nibyo bikuza na kuri stage yo hejo Yini platform itari yonyine ni platform ibakiye kuzindi nyinshi zihari kandi natwe dushima byumvikana yuko tuzaganira nkuko minister yabivugaga twongera imbaraga twungurana ibitekerezo ko twese icyo tugamije no kugira ngo umujene ufite impano azakomeza dushimishe atere imbere ariko by'umwihariko n'igihugu gitere imbere ntangize third edition ya ArtRwanda-Ubuhanzi ku mugaragaro ko atubanye urukundo kamwe twa kinorogwa